Aha ngaho, nguko rero ntangiye nanone mbasuhuza, mbashimira uburyo ki mudahwema kutugaragariza urukundo, mukunda ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi. Ese waba wifuza cyangwa se ushaka gusobanukirwa byinshi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere? Dukurikire ku Kunyaza Sex, asigaye usobanukirwe byimbitse. Ari ubwa mbere ubonye video zacu, byaba byiza ukanze subscribe, yewe ukamanuka gato ugakanda no kunzogera kugira ngo utazongera gucikwa n'ibiganiro byiza twaguteguriye umunsi ku wundi, dore ko amagara aseseka ntayorwe. Nongeye kubaha ikaze na none. Ese kuki umugore uri gutera akabariro ataka ndetse akanarira? Iki ni ikibazo buri muntu wese yakwibaza, kuko umuntu yaba ayishimye akarira, yaba yishimye se agataka. Kurikira iyi videwo mpaka irangiye, asigaye ubashe kuba wasobanukirwa byimbitse n'igitera ugutaka ndetse no kurira. Ushobora kwibaza impamvu abagore cyangwa se abakobwa bataka cyangwa bakarira mu gihe cyo gutera akabariro, bikaba byakuyobera. Hari byanze bikunze abumva ko umugore agomba gutaka mu gihe agiye gutera akabariro, ngo ibi nibyo biri bugaragaze ko yishimye, atabikora bakaba batekereza ko yewe ashobora kuba afite n'ikibazo. Twifashishije imbuga za interineti zandika ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse n'ibitabo byinshi byandika kuri iyi ngingo, bisobanura ndetse bikagaragaza ko gutaka k'umugore cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina bisobanuye byinshi. Impamvu ya mbere rero ituma umugore ashobora gutaka mu gihe cyo gutera akabariro, impamvu igaragaza yuko yishimye. Bikunze kugaragara ko ahanini igituma umugore ataka mu gihe cyo gutera akabariro, bigaragara ko aba ayishimye cyangwa se yishimiye icyo gikorwa. Icyo gihe rero, ibyishimo umugore aba yagize muri icyo gihe cyo gutera akabariro bishobora gutuma agira amarangamutima atateguye, ahasigaye agataka cyane, yewe akaba yanarira. Reka twese rero tunyarukire ku mpamvu ya kabiri. Iki gishobora kuba ari ikimenyetso cy'ububabare. Hari ubwo umugore arira abitewe n'uburibwe arimo guhurira no muri icyo gikorwa, wowe warangiza. Reka tunyarukire ku mwanya wa gatatu, ni uburyo bwo kugabanya umunaniro ukabije. Hari uburyo umugore mu buryo bwo kugabanya cyangwa se kwiyibagiza ibibazo yiriwemo muri iki gihe cyo gutera akabariro, kugira ngo yishime, ahitamo kuba yarira akajijisha muri rusange. Gushaka agushimisha umugabo, aha akaba ari ku mwanya wa kane. Reka twese tugere ku mwanya wa gatanu, gutaka.